Nshuti muvandimwe ukurikiye Blessed of Hope message ndagusuhuje. Uyu ni Ishimwe Josue, uyu ni wa mwanya tugiye kumva mu makuru y'ahandi. Umurya w'inanga wacitse. Iyi nkuru ni umusore witwa Artur uba mu gihugu cya Uzbekistan, tukaba twarayiteguriwe na Andrew Mikichesny. Artur yabatijwe afite imyaka 5 y'ubukuru, ariko yabatijwe ataramenya Imana. Nta muntu wari warigeze amubwira ibyerekeranye n'Imana cyangwa ngo amusubize ku rusengero nyuma yo kubatizwa. Nubwo atatekerezaga ku Mana, ubwo yari afite imyaka 14 y'ubukuru, yatangiye kwambara amaherena ariho ishusho y'umusaraba, kandi yatekerezaga ko ibyo ari byiza. Artur yaje kubwira nyina ko ashaka kwiga gucura. Artur yaje kubwira nyina ko ashaka kwiga gucuranga gitari. Nyina yamujyanye ku iduka bacururizamo ibikoresho bya muzika. Ubuzima bwa Artur bwasaga n'ubudafite intego, ariko yatekerezaga ko gucuranga gitari bishobora kumuha icyerekezo gishya. Ubwo yarageze mu rugo, Artur yigiye isomo ryo gucuranga gitari kuri murandasi, maze atangira kugerageza gucuranga. Ntabwo byari byoroshye, imirya ya gitari yabazaga intoki ze. Ariko nyuma y'iminsi mike, uburibwe bwatangiye kugabanuka, ariko umuziki we ntabwo wari umeze nk'uwa mwarimu amwigishaga kuri murandasi. Nyuma y'ibyumweru bibiri aguze gitari, umurya w'inanga umwe waracitse. Kubera ko Artur atari azi uburyo kukusimbuza, yashakishije ubufasha ku ikoranabuhanga. Yabonye nimero ya telefone y'uwitwa Artiomo wigishaga amasomo yo gucuranga gitari. Artur yaramuhamagaye aramubwira ati, "Nshaka gusimbuza umurya wa gitari yanjye. Mbese ushobora kumfasha?" Artiomo yarangiye Artur ahatuye. Artur yumvise atari bwo bwa mbere yumvise aho hantu. Yibajije aho ashobora kuba yarahumvise, maze aza kwibuka ko nyine yakoranaga n'umugabo witwa Pasha wari utuye aho hantu. Bombi bari barakoranye, ariko Pasha yari yarapfuye. Artur yabajije Artiomo ati, "Waba uri umuhungu wa Pasha?" Artiomo arasubiza ati, "Yego." Ku munsi wakurikiyeho, Artiomo yasimbuje umurya wa gitari wari wacitse. Nyuma yaho abaza Artur niba azi gucuranga. Artur yagerageje kumwereka ibyo yari yarigiye kuri murandasi, ariko Artiomo aramuhagarika aramubwira ati, rekeraho, urimo gucuranga nabi." Artur yahise asobanukirwa impamvu yumvaga umuziki we utameze nk'uwa mwarimu wamwigishaga kuri murandasi. Ntabwo yacurangaga neza. Artiomo yamurarikiye kuza kwiga mu ishuri rya muzika. Mu isomo rya mbere, Artiomo yitegereje amaherena yari ari ku matwi ya Artur, maze aramubaza ati, "Mbese uri umukristo?" Artur yavuze ko atari umukristo. Mu isomo rya kabiri, Artiomo yamubwiye ko isomo ry'ubutaha bazaryigira mu cyumba cy'urusengero rwa Adventiste umunsi wa 7. Kubera ko urwo rusengero rwari hafi, Artur yarabyemeye. Igihe Artur yiga gucuranga gitari, yatangiye kujya amarana na Artiomo umwanya nyuma y'amasomo. Artur yaje kumenya ko Artiomo ari umuvugabutumwa ubwiriza ubutumwa bwiza mu bantu bo mu muco wabo. Artur yemeye ubutumire bwo kujya kuzamuka imisozi ari kumwe na Artiomo ndetse n'abandi bana b'Adventiste. Ubwo abari bagiye gutembera bicaraga ngo baruhuke, Artur yanejejwe no kumva baririmba indirimbo nziza. Artiomo yacuranze gitari. Muri ibyo biruhuko, Artur yagiye mu mwiherero w'urubyiruko rw'Adventiste umunsi wa 7 wabereye mu wundi mujyi. Yaratangaye ubwo uwari uyoboye uwo mwiherero yasabaga abitabiriye gukora amatsinda abiri. Artur yabwiye uwo bari kumwe ati, "Njyewe ntabwo nizera Imana." Uwo muntu yaramuretse ajya gushaka undi bafatanya gusenga. Artur yabwiye umuntu wa kabiri washakaga gufatanya nawe gusenga yuko atizera Imana, kandi yongera ati, "Nanone kandi ntabwo nigeze nsenga." Uyu muntu ntabwo yamuretse, ahubwo yaramubwiye ati, "Icyo kibazo dushobora kugikemura." Uwo muntu yigishije Artur gusenga. Iryo joro Artur yamaze umwanya munini atekereza ku byabaye. Ku isabato, Artur yatangajwe no kubona umusore abatirizwa muri uwo mwiherero.
Arituru yaribajije ati nge nabatijwe mfite imyaka 5 none kuki abadivantiste batiza abantu bakuru Arituru yaje gusobanukirwa yuko abadivantiste wasobanukiye Bibiliya kuko ivuga ko abantu bagomba kubanza gusobanukirwa n'icyemezo bagiye gufata mbere yuko babatizwa ku isabato yakurikiyeho Arituru yagiye gusengera ku rusengero rw'abadivantiste rwari hafi y'iwabo ku nshuro ya mbere nyuma ya saa sita yafatanije n'abizera b'itorero gutanga ibikoresho by'ishuri ku bana batishoboye yumvise umunezero wuzuye mu mutima we maze aratekereza ati mbese intego y'ubuzima yaba ari iyihe ndamutse ntafashije abandi Arituru yifuza impinduka mu buzima bwe ntabwo yari agishaka kubaho ubuzima budafite intego yafashe icyemezo cyo gufasha abandi kumenya Imana nyuma y'amezi 8 Arituru atangiye kwitabira amateraniro yo gusenga yatangiye kwiga Bibiliya kandi yifuza kwegurira Yesu umutima we binyuze mu mubatizo anejejwe n'umuryango wa gitari wacitse aravuga ati nizera Imana bitewe n'umuryo wa gitari wacitse umugabane w'amaturo y'isabato ya 13 y'iki gihembwe uzafasha umushinga wo kubaka ishuri ribanza ry'abadivantisti umunsi wa 7 mu gihugu cya Uzbekistan murakoze